ザボリン社。Bityo rero turi hano twibuka umuvandimwe wacu wavuye muri twebwe kandi bibaye ngombwa ko tugiye kumuherekeza mu buryo bwa gikirisito kugira ngo natwe bitubere akabariro ko kwibuka no kwiyibuka. Komeza kubana natwe mu mwanya nk'uyu nguyu kandi ukomeze kudufasha mu bigo none bizaza mu izina ryawe ryera Yesu. Amen. Ngiye kuririmbana indirimbo ya tugiye kuririmbana indirimbo ya 396. Sinzi niba muyizi cyangwa se tukareka abaririmbyi baza bakaririmbira hafi aha ngaha ni hatoya bahagare wenda no mu muryango kugira ngo dufatanye kuzamura amajwi yo guherekeza umuvandimwe wacu. Indirimbo twese tuzi ntabwo ibagora kandi ndumva mwese mwaranyuze wenda mu kiliziya cyangwa mu rusengero. Ivuga ngo nihe yabize n'abazajya kuba muri iyi si nawe tuzagira abantu baze batangire batagerwa n'umugisha abashaka umugisha
Ya mi juro
Imani shi
uzabona umuneze Imana ishimwe fasha umuryango ndetse n'abavandimwe baje kudutabara kugira ngo nubundi umwuka wera abashe kubana natwe ibi bihe ntago biba byoroshye dawe ariko nkuko wagiye kwa Maria na Marita ubwo musaza wabo yari yabakuwemo kabasha kubahoza marira n'ubu Yesu turakwinginze kugira ngo ururukire uze kubana natwe fasha ujye kutuyoborera gahunda ndetse ugira icyakora uwo ari we wese mwami ndamusengeye kugira ngo n'ubundi umuye mu ruhande ngakomeza kudufasha ndetse no kudutabara ndetse no kuturengera nk'Imana yacu niwe duhamagaye muri uyu mwanya kugira ngo urusheho kubana natwe ni mu izina rya Yesu musenze murakoze amen mbere ya byose reka mbanze nihanganishe umuryango wabuze umubyeyi umuvandimwe ndetse n'inshuti kugira ngo uyu mwanya nongere mbabwire ngo nimukomere mwihangane mu isi niko bibira kandi urupfu ntago rumenyerwa ariko ibyiringiro dufite nuko ahangaha atari iwacu dufite ibyiringiro ko nubwo umuntu atuvamo tukababara ariko abizera tuzi neza ko tuzongera tukamubona nizera rero ko Imana ikomeza kubafasha ndetse natwe tukababa hafi kandi ibi bihe bitoroshye gutya umuntu wese bimugeraho kubera ko iri ni ryo rembo nkaba rero nagira ngo mbanze mbihanganishe kandi ngira ngo mbabwire ngo ni muho Imana irabizi nta kintu na kimwe kiyitungura umuntu wese afite umunsi we akagira isaha ye ndetse akagira n'itariki ye mu byukuri twebwe abana b'abantu turatungurwa ariko Imana ntitungurwa Imana ntabwo itungurwa buri iyo umuntu afite ibintu bitatu afite ikizamwica akagiraho azapfira akagira n'isaha azapfiraho ibyo bintu rero iyo bihuye uri mu mazi urapfa byahura uri mu kirere ugapfa byahura uri mu buriri ugapfa ibyo bitatu iyo bihuye nuko
impamvu akenshi uzabona hari umuntu ukora impanuka mukabonira komeye ariko ntapfe buryo kimwica kiba cyari kigeze aho pira hakaba hari hageze ariko isaha ikaba itaragera hakaba haburamo kamwe konyine bakamuvuza akamara amezi nk'icyenda mu bitaro ariko akabaho unda akabyuka mu gitondo akajya guhinga mukumva ngo aguye mu murima burya ku isaha ye ibigeze cyaranditswe ko azagwa mu murima nuko hanyuma rero nimwihangane iri ni ryo rembo Kristo yafunguye kugira ngo twese tuzaricemo gusa ntabwo tuzaricamo kimwe buri muntu wese azaricamo ku rwe ruhande Imana rero ibahe gukomera kandi ibaho umutima ukomeye icyo nizera cyo nuko byose biri mu biganza byayo kandi Imana yacu irabishoboye kubera rero ko amasaha yo yamaze kugenda ndetse dufite n'igihe kibi cy'ikirere muze kwihangana ntabwo ndibuze gukoresha gahunda zitinda ahubwo ndaza kugerageza uburyo mbyihutisha kugira ngo tutaza kugira imbogamizi y'ikirere imvura ikaba yadusanga tukiri epfiriya cyangwa tukiri hano ahubwo turaza kugerageza ibintu byose tubishyiremo neza kandi ndizera ko biri bugende ariko nanone ntacyo turi busimbuke kubera ko uyu niwo munsi wa nyuma nibwo bukwe bwa nyuma bw'umubyeyi wacu nkaba rero ntakiri busimbuke ariko nanone ntacyo ndi bukwege cyane ngo nkigire kirekire ibyo byose ndibuze kubikora neza kandi ndizera ko biri bugende neza ndatekereza ko hashobora kuba harimo n'abantu bavuye hanze ushobora kuba ataza kumva ikinyarwanda ndaza gusaba abamuzi bamwegere bamukoresha urundi rurimi sibyo bagende bamusobanurira ibyo turi kugenda tuvuga nge ntago ndi bukoresha urundi rurimi kubera ko hano ndakurikiranwa n'imbaga ya bose ndakoresha rero ururimi rumwe rw'ikinyarwanda ubwo waba ari matacyumva baramwegera hanyuma bagende bamuha ibisobanuro ndagira ngo rero mpere ku mwanya wo kugira ngo twakire mu muco wacu w'abarokore cyangwa se w'abadeperi tugira umuco dabo wa mbere wo kubanza kwakirana abantu tukamenyana abantu tugahana ikaze kugira ngo twese noneho tuze gukora indi mihango ariko twamaze no kumenyana mumbabarire ariko muze kumpinda mikorofone kuko yingiye ndumva igenda indogoya munyemerere rero mbanze nakire abakozi b'Imana baje kwifatanya natwe muri uyu muhango wo kugira ngo dukore ubukwe bwa nyuma bw'umubyeyi wacu maze baze kwigira hejuru badusuhuze mbere na mbere reka mbanze nakire umuyobozi w'iri torero ahangaha nyine turi abanze ahaguruke adusuhuze Imana imuha umugisha reka nsabe nabo bafatikanyije hano nabo bahaguruke nabo badusuhuze reka nsabe n'umukozi w'Imana nawe guturuka Inyamirembe nawe adusuhuze reka nsabe n'umukozi w'Imana nawe uhagarariye amadini n'amatorero muri uyu murenge wa Kayenzi nawe adusuhuze Imana imuha umugisha reka nsabe na pasteri Marite nawe ahaguruke adusuhuze ari kumwe kandi nanone na pasteri mugenzi we nawe basengera mu itorero rimwe nawe nahaguruka adusuhuze eka dusabe nanone pasteri Sostene nawe ahaguruka adusuhuze eka dusabe uriya bicaranye nawe adusuhuze nawe dusuhuze Imana ibahe umugisha nanone kandi reka dusabe abaririmbyi bari budufashe muri uyu munsi nabo badusuhuze korari ubugingo bushya namwe Imana ibahe umugisha sinzi niba muri iri teraniro ry'imbere harimo n'abandi bakozi b'Imana ngo nabaho bari bazamura ibiganza tubabone abakozi b'Imana bari muri iri teraniro mu imbere bazamura ibiganza gutya tubabone aha aha namwe nimuhaguruke mudusuhuze ndumva abashinzwe kubashakira ibyicaro mwaza kubiyegereza hari abandi nabo hanyuma tugakorana gahunda twese tuziranye reka nsabe rero namwe mwicaye hano imbere namwe muzamura ibiganza gutya hanyuma namwe mudusuhuze nta mategeko abihana
namwe turabakiriye kandi mwicare mugubwe neza. Reka nsabe rero n'umushumba wacu nawe ahaguruke adusuhuze. Imana ibaho umugisha. Ndumva twari turimo duhana ikaze muri uyu mwanya kandi dukomeza kugira tuti mwese mukomere. Ibi ni ibihe bitoroshye ariko byose biberaho kutwigisha kuduhumuriza. Ariko nanone reka nongere mbasabe imoze guheranwa n'agahinda, ahubwo mumenye ko Imana iri mu ruhande rwacu. Imoze guheranwa n'agahinda rero ngo Satani abihererane kuko yaratsinzwe. Yesu niwe watsinze urupfu kandi nizera ko natwe tuzarunesha umunsi tuzaba tugeze ku munsi w'umuzungu. Imana rero ibaho umugisha. Tugiye kugera mu mwanya mwiza kugira ngo twakire ijambo ry'Imana. Reka nsabe Revera yigire hejuru hanyuma asengere umushumba wacu. Mu izina rikomeye ry'umwami wacu Yesu Kristo, imbaraga z'umwuka wera zibe hano. Urakoze kubyumvishe mu izina rya Yesu. Amen. Rika nongere nihanganishe umuryango n'ubundi wabuze umubyeyi kugira ngo n'ubundi mukomeze mwihangane. Tugiye kureba ijambo ry'Imana. Reka dusome mu gitabo cya Yobu ibice ni 14. Turasoma umurongo waho wa mbere. Aratubwira ngo umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi cyuzuye umuruho agakenyuka. Natekereje ko iri jambo ari ryo twaganira mu gihe gito dufite kugira ngo n'ubundi twibukiranye ibijyanye n'iyi gahunda turimo. Byukuri uyu mubyeyi wacu ntabwo we arimo kumva, ahubwo twebwe abamuherekeje nitwe turimo kumva. Ni nayo mpamvu tubasha gutekereza kubw'ibi bihe cyangwa se kubw'iyi gahunda turimo, natwe bikadutera tekereza. Rero naje kwifashisha aya magambo yavuzwe na Yobu kuko yaravuze ngo umuntu wabyawe n'umugore igihe cye cyo kurama ni igihe gito, kandi nibigize icyo gihe gitoya agiye kurama ari mu isi akenshi ahura n'imiru. Ni nayo mpamvu kenshi dukunze kwiyambaza Imana kugira ngo n'ubundi itwihanganishe. Yakobo we abonye yuko bitoroshye abasha kubwira abagenzi baganaga Siyoni, arababwira ngo uzabuhiriwe nuzabasha kwihangana ibimugerageza kuko nyuma yo kwemerwa nibwo azambasha kwambika ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranyije abayikunda. Rero turi muri ubu buzima kunda guhura n'ibitubabaza, ariko Yakobo aravuga ngo nimwihangane kandi uzihangana uwo nguwo nuzabuhiriwe. Rero muri ubu buzima umuntu agira ibirori bigeze kuri bitatu bikomeye. Ikirori cya mbere ni igihe umuntu yavutse mundu mu muryango ziravuga, ndetse abaturanyi bakaza ugasanga n'ibyishimo bikomeye. Icyo gihe ubikorerwa ntabwo abareba kuko n'ubundi abatari yabimenya. Ibindi birori bya kabiri bikurikiraho ni igihe umuntu yashatse cyangwa se yashyingiwe. Ibyo ni byo umuntu abasha kumenya
kubera yuko nubundi abaza ubwenge ari mukuru ariko ibindi birori bya gatatu biva ku mwana w'umuntu ageze ku isi no kumuherekeza imana yamuhamagaye cyo gihewe abayamaze kwigendera ahubwo twebwe abasigaye nitwebwe tumenya uko ibyo birori byagenze rero Yobu ahangaha yahuye n'imibabaro ariko ashaka kwihanganisha aba abereka yuko nubundi baba bakwiye kwihangana kuko igihe babayemo ni igihe gito nubwo imiriho ibiriho ariko ni ngombwa kugira ngo umuntu yihangane uru rupfu rudutera ubwoba ubundi icyaruzanye n'icyaha kuko Imana ireme umuntu ntabwo yateganyaga yuko nubundi azapfa ahubwo nyuma yuko akoze icyaha nibwo urupfu rwabashije kuza rero kandi nyuma y'urupfu hari urubanza kuko buri muntu wese azabasha guhagarara imbere y'intebe y'Imana rero turi muri uyu mwanya wo guherekeza umubyeyi wacu ndetse n'umuvandimwe wacu natwe tuba dukwiye gutekereza ngo mbese Imana iduhamagaye aho imbere y'intebe y'Imana twazabasha kuhaca neza ese ibyo dukora biratwerekeza yuko nubundi twazajya kubana na Yesu aho yagiye kudutegurira mu bwami kuko ajya gusubira mu ijuru yasize abwiye abigishwa be arababwira ati ngiye kubategurira ahanye kuko aho nzaba namwe niho muzaba ariko abazabana n'umwami ndababashije kwitondera ibyo yasize avuze kandi turabizi kuko tuzi neza yuko ukora icyaha watari umwana w'Imana ahubwo ari wa Satani ndagira ngo rero muri uyu mwanya habeho gutekereza ku bw'imirimo ubu turimo gukora ese ni imirimo myiza cyangwa se ni imirimo mibi ibaye ari mibi ndagira ngo uyu mwanya uhindu kuko hari igihe kijya kigera umwanzi akatwereka yuko tuzaba mu isi iteka n'iteka ariko iyo tugiye guherekeza wadukuwemo nibwo kongera kwibuka ko ku isi atari iwacu ahubwo iwacu ari mu ijuru aha ngaha tuhabaye nk'abantu bari mu icumbi ariko hari igihe kizagera iri cumbi tukabasha kurivamo rero umuntu yarakwiye gutekereza uburyo abashije kuba mu icumbi ni nayo mpamvu kubera yuko tuba dufite ubwenge abari na ngombwa ko tugomba gutekereza kuko umuntu ntiyamenye ibyawe ariko we nyiri ubwite ububizi ari igihe tuba mu rusengero abantu ngo bagategereza yuko nubundi baza kuza kubarondora babwira ibyabo ariko uburyo icyaha gikomeye ni ukutimenya iyo utiyizi nicyo cyaha kiba gikomeye rero ndagira ngo mwebwe turi kumwe muri uyu mwanya mutekereze ku bw'uru rugendo turimo turi hano ku isi mutekereze uburyo ubayemo muri iri cumbi kuko byanze bikunze igihe kizagera uhamagarwe nk'uko uyu mubyeyi wacu yageze gute yahamagawe rero kwari kugira ngo mbibutse yuko iyi si tuyibayeho ducumbitse turi abacumbitse Imana ibampere umugisha ntabwo ndibuze kuza gutinda reka ndarike mwarimu Philippe kugira ngo dufashe mu buryo bwo gusenga Imana dusenga Imana Mana data mu izina rya Yesu no kuri turagushimiye
ku ijambo ryawe ritubira neza ko mabibaho byose ukwiye kugushima kandi kongera kutubwira ko amakuba n'ibyago bijye bibaho uko turi muri isi cyo dusaba no kugira ngo ukomeze imitima uri Imana ihumuriza kandi ndagusaba kugira ngo umuntu wese abashe kuzirikana ugitekereza atekereze ku iherezo rye ijambo ryawe kongera kutubwira neza ko umwe yavugaga ati mana unyigishe uburyo bwo kubara iminsi yacu ni igihe cyo kongera umuntu abari iminsi ye atekereze kuko urupfu rujya rutungurana umuntu ntagabazi yewe umwe ajya kuvuga ati ngewe wowe uvuga ngo nzagira runaka ngo ntunde bigende gutya na gutya Yakobo wajya kubyandika aravuga ati nyamara utazi kuri igihu gitamuruka mu mwanya muto duhe kurinda ubugingo bwacu kuri ibindi byose birindwa kandi ari abato ari abakuru umuntu wese arushaho gutekerezaho kugira ngo nubwo urupfu rwaza tubashe gutsindishirizwa n'imirimo yacu twakoze urakoze kukuri Imana rero ngo akomeza kubana natwe Salomo nk'umunyabwenge yandika igitabo cy'umubwiriza avuga ati kora ibyiza ugifite uburyo kuko tujya nta migambi nta kugambirira kundi na niyo mpamvu nifuza kugira ngo umuntu wese ibyo abona bimubere icyigisho ahire kufata umwanzuro urakoze kukuri Imana rero hamwe n'ijambo ryawe twakiriye ribashe gufasha imitima y'abantu twese turi hano kandi n'umukozi wawe naho mu mugisha nanjye byose mbigushimiye ku buntu mu izina rya Yesu amen. Barakoze abakozi b'Imana kandi barakoze kubwa ijambo ryiza twumvishe nimugoroba nibwo nari ndimo numva indirimbo y'umuhanzi ndirimbo ivuga ngo umuntu si inyama n'amaraso ndumva izina rye ntaryibuka ariko muramuzi yararirimbye aravuga ngo umuntu si inyama n'amaraso ngahubwo umuntu ni ikimwihishemo wakwibaza ngo iyo bavuze ngo umuntu Imana yamuhamagaye Imana ihamagara inyama atangiye guhamya buriya nubwo tuba twicaye ariko buriya mu bantu hamwe ibintu bibiri harimo iki kintu cy'inyuma cyitwa karakasi niba ari karakasi niba ari kava reka tukiyite kava cyangwa se tukiyite igikapu akabamo n'umuntu wenyewe ari we muntu Imana izi umuntu tugushinjira wakoze bikwiye mu gihe cyawe tukiri kumwe aheza mu ijuru tuzahurirayo ruhukira mu mahoro umubyeyi wakundaga amahoro kuko arangwaga n'ineza nituza aho uri hose wasengaga amasengesho akazamuka uwiteka gutuza aheza waramukoreye umwaga umunabi ibyo n'ubizi ufite ubanyabwiza wageze aheza ntidushidikanya wageze kwa jambo aheza mu ijuru tuzahurirayo wariteguye bihagije rwose uradusezerana ntitwabimenya 26 mutara umwami kugitangira uza mu majyepfo imuhango uradusura utuzana intashya z'iwacu turatarama duza urugwiro nicyo gihe ngwaruka amaso ku maso aheza mu ijuru tuzahorerayo muryango kandi inshuti zacu nubwo dutunguye Imana ntitungurwa mukomere kandi twihangane kuko urupfu n'irembo rya twese kandi na Yesu yarinyuzemo yemye twize kuzahura n'abacu twabuze aheza mu ijuru tuzahurirayo byari byiza kugumana natwe mu byeyi ariko yaguhamagaye n'ibizi itero namugaye wiruhukire uwiteka gutuza aheza rwose uko nta kibi twibuka kuri wowe ikivuze tuzacyusa mu byeyi urukundo w'umurava byawe tuzabikomeza aheza mu ijuru tuzahurirayo mukomere kandi mwihangane uwiteka azaduhereza urugiza twese murakoze reka twakire Usengimana Betty zane mikrofone hafi murakoze magaze hano umwana wa nyakwigendera solo masengesho w'imfura buko buhamya bwe papa yaradukunze cyane nk'abana be yakunze umufasha we yakunze abavandimwe be bavukana ndetse n'abaturanyi
yakundaga abana yabyiye muri batisimu mbese yaduhaye urugero rwiza rwo gukundana akaba ariyo nambwe natwe twifuza kuzatera kuko ikivi cye yacyushije tuzagukumbura papa umufasha wawe azagukumbura abana bawe wabyaye bazagukumbura ndetse n'itorero rizagukumbura kuko ribuze urugingo rukomeye twamuvugaho ibintu byinshi ariko uyu mwanya ntabwo woroshye gusa icyo muziho ni uko nabanza gushimira ababyeyi be bamwise amasengesho ibikorwa yakoze byari iby'amasengesho gusa umuntu yasuraga ntabwo yashoboraga kuva mu rugo rwe atamusengeye yaba mu nzira agenda mu modoka abo bajyanaga nabo yagendaga avuga Imana kuko yari yarayimenye ikintu dushimye Imana cyane nk'umuryango mbese nshatse nabakoresha ndi umurezi nimumere mwese Imana icyubahiro papa uyu mureba uko ameze ni nako yari ateye ejo igikuba cyari cyacitse dufite agahinda kenshi ariko dushimye Imana yuko tumuherekeje bari badushyize mu kato bavuga ko ari Ebola ariko ibizamini byaje ari bizima bari bameze nk'abadushungereye ariko Imana yaturinze amaso y'abashungereza tumuherekeje neza nawe aramutse ari nk'ureba akabibona yabona yuko imirimo myiza yakoze yabona yuko abo yagiriye inama kuko yakundaga n'umugabo ukunda kujya inama kandi akanazigira abandi tuzahora tukwibuka twavuga byinshi gusa ndatekereza yuko abana wabyaye nta n'umwe usize ari igitambambuga ibyo utabashije kugeraho tuzabigeraho uyu yari musaza wacu pe nawe yarabizi amahirwe twigize tugira yo kubyara yigize agira yo kubyara abahungu ariko hano afite abahungu uyu yari musaza wacu mukuru abandi basaza bacu basigaye hano nibahaguruke ku byicaro byabo uwumva wese ko ari musaza wacu nahaguruke barahari hari n'abandi bari hanze aba bari hano n'ababahagarariye bose murakoze nimwicare ikindi yadusigiye ababyeyi hano hari ababyeyi bacu abari hano ndetse n'abari hanze ntabwo ndibwirirwe mvuga ngo ndabahagurutsa ariko abantu b'umwese muri hano nk'uko bigaragara yuko mwadufashe mu mugongo muri ababyeyi bacu ikindi papa papa umuntu yamuvugaho ibintu byinshi mbere yo gusoza nabereka abavandimwe turi kumwe bakaza bagahagarara hano iyo foto nayo irakenewe y'urwibutso wumva yuko ari umuvandimwe wanjye nk'uko ndi imfura ibanyigiye byaba byiza uko bahagarara barakuzi ubwo ni mvuga abo bantu mureba hano hari n'abandi ariko kuki mudahaguruka umvuge ngo Feredina mvuge Charles mvuge Florence umuntu wese wumva ko ari umuvandimwe Paul masengesho asize nahaguruke hano kuko inshingano cyangwa se ikiva tushije aba bose bagiye guhaguruka hano bagomba kubisohoza n'abavandimwe niwe nibaze
umuryango w'amasengesho Paul Kumpa ntago turi gisakuru kinini kandi gifite imbaraga uyu muryango mureba uko uhagaze hano urabona ko harimo abasore harimo inkumi harimo ababyeyi dufite imbaraga mirimo data yajyaga akora hano mu rusengero nk'uko yari umukristo akundaga imana akora imirimo buri muntu wese uhagaze hano mu murebe mube mwamufotoye ibyo data yagombaga gukora hano buri muntu wese muzamwegere azabikora Aleluya. Guhagarara aha ngaha ntabwo byoroshye ariko nshimye imana kuko umutware wanjye yasoje urugendo rwe ndi kumwe nawe umutware wanjye nta kintu namushinja nta cyo atadukoreye aruhukire mu mahoro agiye nk'intwari pe imana muhe umugisha kandi nshimiye imbaga y'abantu bose yaje kudutabara yaje kudufata mu mugongo yaje kugira ngo twe guheranwa n'agahinda ikaba yaje kudutabara murakoze murakoze reka duhereze mikorofone uhagarariye itorero rya Mataba Izayi Paul Masengesho twabanye nk'umukirisito w'iri torero ryo muri ADEPR ariko uko Paul namubonye ari nuko twabanye yari umukirisito iyo tuvuze umukirisito tuba dushaka kugira ngo tugaragaze n'indangagaciro z'abakirisito nk'uko mwagiye mubyumva n'abandi buriya ntabwo byagiye bipfa kwizana iyo umuntu abaye umukirisito aragenda akagira ubukirisito bugakura ubwo bukirisito bukabona n'abakirisito bandi bikabana nk'abavandimwe niyo mpamvu muzabana abakirisito babana neza babana nk'abavandimwe nta buryarya bagirana niyo mpamvu mwagiye mwumva ibigwi bya Paul yari umukirisito nta buryarya nuko rero yakijijwe neza n'uyu munsi wa none akaba ari nta kindi kibi mwibukaho imana izamwakire kandi muhe ubugingo buhoraho koze bavandimwe mfite banje kubihanganisha uyu muhango wo guherekeza umuvandimwe wacu umubyeyi wacu Paul Masengesho ngiye uhagaze hano rumwe mu baturanye baturiye mu kagari ka Mataba baduturanye na Paul Masengesho Paul Masengesho rero tumuziho byinshi n'ukuri wabivuga ntabwo yabirangiza Paul Masengesho yatubereye umuvandimwe pe twagiye tuza tumusanga akadutuza icyamuranze tudashobora kumwibagirwa kumwibagirirwaho nk'abaturage yarangwaga n'urukundo akagira n'ishyaka ntabwo dushobora kumwibagirwa inama yakundaga kutugira iyo umuturanyi murabizi hari igihe abaturanyi bashaka gukomanya imitwe Paul Masengesho twamufataga nk'umuhuza iyo twamubonaga twabonaga ari umusaza umubyeyi wacu mukuru waba ufite igitekerezo ukamugezaho waba ufite umushinga ukamugezaho kuko yari umuntu ubuhanga twabonaga ubuhanga n'ubwenge kuva atuvuyemo turahombye pe numva yakoze henshi yabaye umwamamaza buhinzi baraza kubabwira njyewe nubwo mundeba hano ntari nkiri mutoya ariko nkamubona yabanye n'abaturage neza cyane ndetse no ku musozi akatwigisha guhinga yarakomeje atabarutse
yarafite akazi ke yaragakomeje aho yarari ibigwi byo murabizi ka nta kibi umuvandimwe tumuziho icyo twamwifuriza no kugira ukuri ridashira kuko n'ukuri uyu musaza ijuru yararikoreye ntabwo ari twebwe dutanga ijuru ijuru yararikoreye niyitahire natwe ajye kudutegurira natwe tuzamusangayo tumwifurize iruhuko ridashira murakoze ufite neema Eugene umuturanyi we wa bugufi turaza kwakira Kanamugire Silas umukoresha we cyangwa se uwari bosi we arazana na Mutabazi Fideli abaye ari hafi abo n'abakoresha be mu gihe tukibarindiriye hose rero yaraduhembye yagiye akora ibintu bikomeye ndibuke ko agahora ashaka anyota yo kunkomeza kwiga kandi n'umuryango ukomeza mbese twese twiga tukazamuka umudamu rero umufasha wanjye nawe yarambwiye ati nzagufasha igisobanuro gishoboka cyose ariko yige byarabaye nawe ariga ararangiza ku nama ze izo nama navugaga zo kugira ngo twongere ubumenyi we nyinshi waziduhaye agenda adufasha muri byose nabyo tugeze kuri uru rwego ubona turiho ubu twese muri uwo mugisha yadusabiye yadufashije twese twagize amahirwe nyine n'akazi turakabona k'ibyo twigiye ibyo byose ni ku mugisha w'umubyeyi Imana nikomeze imwakire mu bayo aragiye ariko ubundi ndacyafite abandi basaza bamba hafi hano umusaza mujyambere ndamwibuka ko ari we basabaga icyo gihe nari nicaye hano ndamwibuka iyo muri byo ndabyibuka n'amagambo menshi yagiye atubwira nawe ndayibuka turacyari kumwe umusaza aragiye ariko hari n'undi musaza nawe w'umujyanama hari umusaza Nikodemo nawe buri gihe duhuye umusaza mujyambere bafite ibyo ambwira ariko Nikodemo buri gihe nawe atera mu buryo bw'isengesho ngira ngo rero nawe musabe ahari ajya akomeza dusabire nk'abana be akomeze asabire n'umuryango amuze nawe akomeze mu zindi nshingano kuko Imana yagiye iduha impano zitandukanye barakoze rero nibyo nabasha kuvuga kuri ibyo ngibyo Imana nikomeze imwakire mu bayo icyo nzi nk'uko n'abandi babivuze niwe musaza nabonye w'inyangamugayo arinze yitabarukira mu myaka tumaranye ageze kuri 14 nta kosa na rimwe wavuga ngo namubonyeho kuko iyo nanjye namubonaga ahubwo nifuzaga yuko ngomba kwigengesera kugira ngo atambonaho n'ikosa ndifuza rero nakomeza muri umutima mwiza yadutoje kandi twize ko Imana izabidufashamo murakoze arakoze cyane singasira rwose ndetse igikorwa cyo guherekeza murumuna wanjye mwene data inshuti yacu ni icya mbere kuko Imana yaravuze ati umunsi mwakoze icyaha kuva muzaba none rero ni inshingano yaje mu isi yacu ariko rero ubundi uyu mugabo w'umusengesho Paul rwose nk'uko babivuze ni inyangamugayo yakoraga ibintu bya kigabo yigaga hariya za shyanda anzanira voka nibonye ndayibona ni kure igihe rwibutse rwa Paul ugasanga rwose yari umujyambere koko yari umujyambere yakoraga ibintu byiza akitanga ku kazi ba shefu ugasanga baramwakira neza nk'uko shefu yabivuze rwose mbese ntacyo navuga ngo ngenze ku byo abandi bavuze Imana iduha n'umugisha werekeze neza kugeza igihe bizaba kuko twe ntitubizi Imana niyo ibizi izakora ibyiza
niwambwira ngo nitwa Charles yambwiraga Charles Charles mu cyongereza yakambwiraga Charles yarafite vision cyangwa se yarebaga kure atubwira aho ahisigana icyo gihe muri iyo myaka navutse na 3 ambyara muri batisimu iyo najyaga iyo ntabwo natahaga atageze cyakorera cyiza bya bindi abana adashobora kwibagirwa ndabishimira Imana ko na nyuma yakomeje kubana natwe akatuba hafi akatugira mu turya Imana imwakire byoroshye murakoze cyane reka twakire uhagarariye umuryango atugezeho umwirondoro nyakwigendera neza y'Imana ibomeho murakoze reka twagezeho umwirondoro umusengisho Paul mwene Karisiti na Nyirayezi Melania Melania waracyariho musaza yari tambukiye Melania hari nahaguruke akaba umukwe wa mukecuru Laurencia na muzehe Karoli nabo bahaguruka masengesho arambwiye ngo uriya bariya baracyari mu nshingano ze abasigaye mumenye bariya yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 61 yarakiri muto cyane yitabye Imana kuri 28 z'uku kwa 9 afite imyaka 61 yashakanye n'umubyeyi witwa Murineza Monica ku itariki ya 25 z'ukwa 9 muri 82 bakaba bari bamaranye imyaka 40 n'iminsi 3 abyaranye abana 5 Imana ariko ikaba yarahongeye n'undi mwana umwe witwa Anita w'umugisha abo bakobwa abana babo bababyariye abuzukuru 6 Imana icyuye masengesho Paul muri iminsi yakoraga mu kigo cyigenga mu bintu by'ubuhinzi n'ubworozi kuva muri za 80 niwo mpano Imana yamuhaye agenda gukora mu bigo bitandukanye ndetse no muri leta akora mu bintu by'ubuhinzi n'ubworozi kandi abikora neza byose bitunganya Imana imuhe irupe ridashira murakoze cyane reka noneho umwanya tusubize itorero tunabashimira igihe nk'iki umuryango wabasabye byinshi watanze byinshi niyo mpamvu ndagusaba baba diakoni bacu baze kudufasha kudushakira ibikoresho kugira ngo dushake peteroli mu kinyarwanda tuyita peteroli ariko havuyemo nandi menshi haba hasohotse byinshi na cyane cyane ku byago nk'ibi biba bitunguranye abantu baba basohoye ibintu bibatunguye tubafashije rero nk'abifasha byarushaho kugenda neza burya niba umuntu yarabanye n'abantu neza nta n'impamvu yo gusiga ikibazo mu rugo rwe ndanabizi ko nta cyasigara ariko nanone ntago haburaho no guhungabana turabikorera n'ubundi turirimba indirimbo ya 272 amakora aradufasha duhagurutse kugira ngo n'abantu babe banaruhukamo hanyuma dukora uriya murimo mwiza dutanga iyi peteroli ni y'umuryango ntabwo ari yitorero reka rero dusabe n'ubundi mwarimu Viani igire hano imbere asenga Imana hanyuma dukora uwo murimo mwiza bakoze Imana nziza uyu ni umwanya tugezemo yo gutanga ituro ryo gushyigikira umuryango reka nsengera agiye kurikora kugira ngo wagirire neza bahereze umugisha kandi ko Imana itanga umugisha urakoze mukunzi mwiza buzina rya Yesu wabange kumusaraba yaje kudukoranya be tubane mwijuru kwirembo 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 ubari kwirembo
nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje zekwire ibyerekana ibye rekana kuza kwe biri utakuboneka agiye kutugabira kuba okwite okwirembo kwirembo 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 ubari kwirembo nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje ze kwire nihazahura niha zaburi ntambara nabwa mahora zahura keretse kere ze Yesu atsembyeho urupfu urupfu nibya kwirembo mbo kwirembo kwirembo ubari kwirembo nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje ze kwirembo umaze mwisi maze mwisi yagizwe nshya tuzahaba tuzaba dusugire kudapfa kudapfa kwakuye tutakibabara tutakibaba kwirembo rembo kwirembo kwirembo ubari kwirembo nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje ze kwire ibyerekana ibye rekana kuza kwe biri huta biri utakuboneka agiye agiye kutugabira kubaho kubaho kwite kwirembo kwirembo ubari kwirembo nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje ze kwire nihazahura nihazahura intambara nabwa mahora nabwa mahora zahura keretse kere se Yesu atsembyeho urupfu urupfu nibya kwirembo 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 ubari kwirembo nukwaraje nukwara Yesu yesaraje kandaje ze kwirembo Imana ibahe umugisha kandi umuntu wese ugize icyo akora Imana isubize ahakuye twari tugeze mu mwanya mwiza rero kugira ngo tugereho umuhango wo gusezera bari bambwiye ko byakorewe mu rugo ariko birashoboka ko hari abatabashije kugerayo tugiye gusaba rero ba bantu n'ubundi bari kudufasha ndetse n'abari abantu bambaye bigire hafi hanyuma dukore n'uwo muhango nabwo wo gusezera hano mu rusengero kubatagiye kubatabashije kujyayo hariya hepfo turajya tubikora dutambutse gutya hanyuma dusohokere gutya tugenda ibyago byo
abandi niba hajya bagire gute batsindwe ariko Danieli yavuze ngo kuko nuko habaho umuzuko bamwe barazuka bazukira ubugingo bugize gute uhoraho haleluya hanyuma ngo abandi bazutse bazuka bagiye gukorwa n'isoni isoni zibakora kubera iki zibakorera ku buryo bazaba barakoze bakiri muri ubuzi Imana itugirire neza turi hano twese muri iri shyamba aho imva giye kubika umubiri wa mwene data iyo turi hano abantu babarira ufite agahinda hanyuma mukurira no kugira agahinda turabigira turahangaha twareba izi mva zindi zirahangaha zaba barashoje urugendo rwabo ugasanga umuntu uwo munsi yagize ubwoba akumva agize ubwoba bwo kuzapfa ariko ntatekereze ngo ese nimfa nyuma yo gupfa
hazakurikiraho iki ko ari ubundi buzima buzakomeza nyuma yo gupfa mbese niteguye kuzaba muri buno buzima gute kugira ngo tuzabe muri buno buzima rero cyangwa se nyuma yo gukanguka tuzakangukira ubugingo buhoraho tutasuzuga uwiteka bibiri dusaba iki idusaba kwiboneza idusaba kwitunganya tugakora ibyiza tugifite uburyo tugakora ibyiza tugihumeka kuko nyuma yo gusinzira kizakurikiraho niki urubanza iyo nsoza iri jambo iyo usomye inkuru y'uwitwa Nyamutunzi na Lazaro Nyamutunzi ngo yabonye ibyiza agubwa neza aranezerwa mu isi hanyuma Lazaro kumeza Nyamutunzi abantu bifashije bararya bamara kurya akumva ibiryo nta bimaze hanyuma yenda niba afite umukozi mu rugo akaza kwandura ibyo bataye ku meza abantu barya intoryiye barya bakazita ku meza bakabyanga agakurira ku isahani ibyo ngibyo byo noneho yajyana ajyanye koza Nyamutunzi Lazaro ngo yarabibonaga bya bindi byasigaye akavuga ati noneho Imana impaye iki irangaburiye ibyo bikaba bya bimutunga Nyamutunzi araho ngaha ntacyo abyitayeho ntacyo bimubwiye wahubwo Lazaro arya ibivuye ku meza y'umutunzi hanyuma ariko abikora aba muri ubwo buzima yubaha Imana kandi agira gute ayubahisha ariko ngo igihe kigeze Lazaro agira gute arasinzira asinziriye ngo abamarayika baramuzamura bamujyana mu gituza cya nde cya Aburahamu Yesu ashima hanyuma haciyeho iminsi Nyamutunzi nawe agira gute arasinzira hanyuma ngo abadayimoni baza kumwakira bamumanurira ikuzimu ahantu ho kubabazwa cyane hanyuma ngo ajye kureba rero ageze ikuzimu ngo yubuye amaso arebye hejuru ngo abone Lazaro ari mu gituza cya nde cya Aburahamu aguwe neza aranezerewe hanyuma ngo aho yari ari kuzimu yarababazwaga cyane arangije Nyamutunzi ahamagara hejuru abwira Aburahamu aramubwira ngo Aburahamu bwira Lazaro akoze kano gahera gutya isonga ku mutwe w'urutoki wakoze mu mazi mutuzi anonyangirize tuze tungwe ku rurimi kuko none ndagira gute ndababazwa cyane hanyuma Aburahamu asubiza Nyamutunzi aramubwira ngo wabonye ibyiza ukiri ku isi noneho ngahuri uguwe nabi urababaye ariko Aburahamu nawe Lazaro nawe yaguwe nabi ari ku isi none ubu ngubu kubera ko ahangaha ari araho yakoreye aguwe neza aramubwira ati rero hagati yacu aho turi hejuru hanga naho muri aho hasi hari umworera munini washyiriweho kugira ngo utandukanye abari ahangaha n'abari ahongaho hatagira uva ahongaho ngo aze hano hatagira n'uva ahongaho ngo aze ahongaho Nyamutunzi abwira Aburahamu avuga ati noneho niba bishoboka nyemerera mu isi nasize abavandimwe uwohereze iyo intumwa igende ibambwirire bitunganye kugira ngo batazaza ahangaha kuko ari ahantu mbabarizwa cyane Aburahamu asubiza Nyamutunzi aramubwira ngo mu isi bafite intumwa n'iki n'ababahanuzi babumvire niba batabumvira nabo bazaza aho ngaho mani tugire neza bamwe bazazukira ubugingo buhoraho abandi bazukire kugira gute gusuzugurwa iteka bavandimwe turi ahangaha rero uko uyu muvandimwe yashoje urugendo rwe akaba imirimo myiza yakoze yo gukiranuka ikamuherekeza akajya kuruhuka hanyuma agiye umubiri ugiye kubikwa ahangaha ariko igihe kimwe hazabaho umuzuko Isashimwe aleluya aleluya turi kwirimbi turababaye ku bwacu wadukuyemo ariko umugeni yagize gute yatashye natwe rero twese duteraniye ahangaha iyi niyo nzira uzumva abantu bakunze kuvuga ngo nta myaka ijana twese turi ahangaha mbonye mukanya abakecuru bagiye bakuze wenda bari muri za 85 wakabyageza muri 90 iyo bavuze ngo nta myaka ijana ni uko bishatse kuvuga ngo umuntu yobu niwe bavuze ngo umuntu wabyawe n'umugore arana igihe gito kandi cyuzuye n'umuruho yarangiza akagira gute agakenyuka mbese agenda be bagize gute bose bakimushaka Imana rero iduhumugisha ni byiza ngo dutekereze mu gihe tugihumeka ese igihe tuzaba twagize igihe cyo gusinzira ibikorwa dukora bizaduhesha gukangukira ubugingo buhoraho cyangwa bizaduhesha gusuzugurwa iteka Imana rero itugire neza mu gihe tuba duherekeje umuvandimwe gutya umwanya mwiza wo gutekereza ndagira ngo usenge Imana ubwire ijambo ry'Imana tumaze kumva ariko ni umwanya mwiza watekereza ukavuga uti mwene data umuvandimwe masengesho kuri uyu munsi wa nyuma tumuherekeje ashoje urugendo rwe nanjye nkwiye gutangira urugendo
iyo tugiye kureba tubona umuntu witwa Mukristo yafashe urugendo rujya mu ijuru, umugore n'abana baramuseka baramuseka, ariko ashoje urugendo arushoje, hanyuma umugore we nawe agira gute ararutangira. Birashoboka ko uyu munsi ku munsi w'iherezo ry'uyu muvandimwe ariho wavuga nange ngiye kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, nange ntangire nkore ibyiza kugira ngo nzahabwe ubugingo bugize gute uhoraho. Imana iba umugisha. Reka dusenge, nitumara gusenga turakira abantu bururutse uyu mubiri. Amwe ni data ni bamara kururutsa turasoma irindi ijambo ry'Imana bakomeza n'umwanya wo gushyingura. Mana data wa twese uri mu ijuru, turahangaha turahari, abagabo barahari, ababyeyi barahari, abakobwa barahari, abasore bahari n'abana batoya, duhari turi mu munsi mukuru wa mwene data masengesho Paul washimye yuko avuka burusoro mu ndaro y'umubyeyi wamubyaye aravuka arakura. Hanyuma rero iminsi yacu niko ijambo rya ritubwira ngo imeze nk'uko umuntu azinga umusambi, umugendo uvaho ndukavaho, hanyuma igihe kikagera nk'uko umuntu azinga umusambi ukarangira, niko n'iminsi yacu yo kubaho ku isi igirangira. Ijambo rya rikatubwira ngo abanyabwenge bakwitaye ku iherezo ryabo. Reka umuntu wese turi kumwe ahangaha duherekeza mwene data turusheho gutekereza yuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi, bityo biduheshe kwibaza ngo ese nyuma y'ubu buzima ko hari ubundi tuzabubamo gute? Ubwo buzima buzaba ari ubw'ibyiciro bibiri nk'uko ijambo ryawe ribitweretse. Reka rero dushoboze kwitekerezaho no guhindura uburyo n'imigenzereze yacu dukora ibyo wishimira. Urakoze rero kumya kuba hafi y'umuryango wabuze umuvandimwe, wabuze umubyeyi, abana babuze umubyeyi, umudamu wabuze umutware. Mana ubakomeze kandi babe hafi kandi ubashyigikire wamara agahinda n'umubabaro. Turagushimiye ugize neza kibaro n'ikibi cyawe kubuntu mu izina rya Yesu. Abaho kururutsa rero mubiri indirimbo ateguye tukaba tuyiririmba, bamara kururutsa hanyuma tugasoma ijambo ry'Imana ridufasha gushyingura. Oze mi fi te mumu fasha imanishi necha iwere mi fasha uinu jose kome imanishi necha. Oh imi wabaro Ahinduri mi babaro wanezeze imanishi kuko yumva amasengesho imanishi necya kumana kumana juru fite kawane imanishi necha mumanya mumanya tuzabona umunezero imanishi ngijura Samurika izuwa Yesu gaza twa mikika baryu jingo tumitengu kukwaza garuka vuwa imana manishi
Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere rwandikiwe abikorino igice cya 15 umurongo wa 42 kuzuka kwa wapfuye niko kuri ubibwa ari uko umubiri ubibwa ubora ukazazurwa ari uko utabora ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza ubibwa utagirira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri wakavukire
kazazurwa ari umubiri umwuka. Imana tugire neza, niba hariho umubiri wa kavukire hariho n'umubiri w'umwuka, Imana ishime. Umva rero tugiye usezera, umubiri usubiye mu gitaka aho waturutse, umwuka ugasubira ku Mana yawutanze. Izina ry'Imana ribazwe. Reka abakozi b'Imana bandi Omezgwa nubu nubichi kada
waramfashe n'ubu Ziabo kish da mahono Hey Yesu mukiza wanje Hey nira kishi mana data Umamuri Yesu Kristo jejwe no mukamera Oh nira kishi barakoze arahandi tuzaba tugatandukana kandi arahandi tuzaba nta rupfu tugeze rero ku wundi muhango wo guherekeza nyakwigendera mu buryo bw'indabyo turagira ngo rero n'ubundi tugiye kubikurikirana mu buryo bukurikira nta uri buze tutamubwiye kereka nituza kubivuga nyuma tugere rero kubanza twakire madamu we umukecuru nyine asize atambuke ashyireho ururabo Turagira ngo kandi nafa ziko mungwa n'uwiteka esa n'icyo nyena byose n'amahoro we n'undi ubona nafa ziko mungwa n'uwiteka esa n'icyo nyena byose Ona pa zikongu dwanu iteka yesa mi jonye na yose ana undi ona undi ona pa zikongu Tugira bati mubyeyi tuzahora tukwibuka hanyuma hakurikireho abakwebe nabo bigire hafi nabo bifuje guherekeza umubyeyi wabo mu cyubahiro abakwebe nabo bigire hafi Imana ibahe umugisha baragira bati mubyeyi mwiza natwe intambwe tugezeho niwe Mana nabo ibaho umugisha reka twakire kandi nanone abavandimwe be abavandimwe b'umusa kuiteka asanzire nabo nibigire imbere batanye bashyireho ururabo itorero yasengeragamo usabe umushumba w'itorero ya paruwasi ya Rukoma ndetse n'abashumba abandi bakozi b'Imana bari kumwe nabo batambuke babashyireho ururabo Ijoro kwezi kuzamutse
Mana ni kuri ni nito sitika Mana ni irindu jimongawe Iza kuri diza kuri mamajana Iza none kwa kire kandi abishwa bako ase wabo nabo bata ngo abo muzabohora muri mwisi no mwijuru zababohotse amen basengesho poro ikorano ringana ari cyane za muri biganza bivuye kuri mu buhoro haleluya amen imana yakire ubugingo bwe yavutse nko twigeze kubivuga muri 31 yitabye imana muri 2022 yarafite imyaka 61 yarakiri mutoyi yaragifite imishinga myinshi yakora ariko twese twiyemeje ngo tuzasukurira aho yarageze yarafite abana batandatu harimo n'umwana Imana yabahaye mu buryo bwo kwitanga bwo gukorera imigisha none mwabonye ko bafite n'abuzukuru batandatu abo ngabo tuzi ko bazaguka bazaba umuryango mugari cyane tumaze kumuherekeza gutya umubiri rwose ubu turabizi kandi turabyemera ugiye kuruhukira hano mu mahoro utegereze igihe Yesu Kristo azagira icyo azategekera kandi iyo kiri hafi tumubwira tubona ibimenyetso turabona ibimenyetso hari abantu badushyikiye bari hirya no hino no hakurya y'inyanja badushyikiye ariyo muri Amerika ari hafi yo mu Bushinwa ari muri Kenya ari badushyigikiye namwe mwadushyigikiye mu buryo bwo kuza ndetse no mu buryo mwabigaragaje yariya mu itorero Imana nibaho umugisha Imana niba kubina intro igihumbi amen umwana waherekeje watabariye umubyeyi we Clarissa umuryango urihuze nitumara gukaraba turuze kujya mu muryango turebe ikintu tumugenera ngo umuco w'Rwanda ubikora kandi nanone tukiva hangaha umuryango wifuje ko twagenda tugateranira muri ya sari ya ADPR babitwemereye abayobozi kugira ngo dukarabe bityo tuvuye mu ishyamba tukarabe niho habasha kuboneka ka fanta tugafata kandi karaboneka twagateguye turabashimiye rero mujye mukomeza mufatikanye mutya kandi twese twiteguye hari abashobora kuba barimo kubaza atari kusuye umuvandimwe azize iki azize akarwara ku busabusa yaramaze igihe ari mu Bugande mutaze gutahana ibitekerezo bitandukanye yaramaze igihe ari ku mirimo i Bugande imirimo isanzwe nk'uko shebuje yabivuze kwa gatanu arambuka aza mu Rwanda
mu mubiri uyumva katameze neza kwa gatandatu yagiye kuri poste de santé ushakize ko yafata imiti kwa kabiri nibwo byarangiye ari mu buganda ejo turimo kwitegura ukuntu twamutabarira abayobozi bamenye ko yambutse umupaka kandi ntugiye bimeze ntabwo bimeze neza kubera icyorezo cya Ebola baza kuducekinga ariko byose byagenze neza bamaze kubona sample basanze ko atari icyorezo cya Ebola azize akarwara kusabusa navuga ngo uwiteka ubwo niko yateguye ntabwo akanta kunyuzamo kugira ngo akwambutse nabayiri yabagendiraga mini y'imyaka nabayiri isa n'abandi ntabwo ari ngombwa ko twese tujya mu rwenda cyangwa ije aleluya batabarutse kihereza akigira ibya amarira ku minote atagira ahubwo agikorera abantu bakimukeneye kuruta uko we yanabakenera imana iba umugisha murakoze twakira umushumba adusohoreze gahunda murakoze ngiye gusenga imana soze mbere yuko dusenga imana natwe mu izina ry'itorero rya adeteri turashimira mwebwe mwese dutabaye aje kudufata mu mugongo imana ibahe umugisha hanyuma kandi tukagumya kwihanganisha umuryango tubwira umukomere dusenga imana rero soze inkomezi yawe ibe kuri wewe kuri we kandi amahoro yawe n'imbabazi byawe bimusesekazweho n'umuryango wose abana asize abari wo kubashyigikira no kubaba hafi abuzukuru n'umuryango mugari wose ube hafi kandi itorero turagushimira kuko ubonye ko ari ngombwa kumusarura hari ibyo yakoze ubonye yuko bishyitse uramutwara hari aho rero yahagararaga hari ibyo yabagamo icyo gihe ni wowe kurema ni wowe gutegura abandi bo guhagarara mu cyuho cye urakoze turagushimiye rero dusabye umugisha kuri buri muntu wese witanze akaboneka hano dushoje abagiye gufata ingendo za hafi na kure ugendere nabo kandi umugisha wubanye nabo uduhire muri byose turagushimiye rero kandi urupfu rw'umukiranutsi mana rujya rubyara abandi benshi reka benshi bakumenye bakwakire nk'umwami n'umukiza ubugingo bwabo kuka mwene data ushoje turagushimirize neza kandi ukoze byose ku ntumwa imana mu izina rya yesu amen imana ibahe umugisha